Dore icyatumye nirukanwa ku ishuri. Ubusanzwe nicaraga ku ruhande impande y'idirishya. Nahoraga ndeba hanze n'iyo mwarimu yabaga arimo ari kwigisha, cyane cyane iyo habaga harimo mwarimu w'imibare, kuko nta n'iyo numvaga na gato. Idirishya ryari impande y'igikoni, nabonaga neza ibihakorerwa byose, kuko nabaga mpareba neza. Umunsi umwe twari turi kwiga imibare kandi diregiteri wacu niwe wari uri kuyitwigisha. Icyo gihe nabwo nari ndimo ndareba mu gikoni. Ngiye kubona mbona umumama araje, apfunduye mivero, ubundi ashyizemo umunyu, arangije arongera arapfundikiye, aragenda. Nyuma y'iminota mikeya undi mumama nawe yaraje apfunduye mivero, agiye gushyiramo umunyu. Mpita mpera induru nti: "Mama boy we, mama Teta yashyizemo umunyu kandi nabonye uhagije rwose." Ubwo nawe uranyine urumva icyakurikiyeho. Diregiteri yarambwiye ati: "Nta soni gutera induru mu ishuri? Fata ibikapu byawe uhite utaha aka kanya, kandi sinzongere kukubona. Niba ushaka kuragira inka, genda uziragirire iwanyu." Bamwe bati: "Nararenganye rwose," abandi bati: "Igihano nahawe kirakwiye." Ese wowe wumva igihano ubwo nahawe gikwiye? Nta kibazo, ubwo uri bumbwire muri comment. Gusa nyine hagati aho ngaho hagize umuntu ubona ahantu hari ikiyede yahandangira.